Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza, nshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, mwebwe mudahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market. Reka kandi tugusabe gukanda subscribe, kanda subscribe wowe utarabikora, kugira ngo ujye ubona ibyiza byose tubagezaho umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Nk'uko rero mubimenyereye, ni twebwe tubasha kubagezaho imitungo itimukanwa, yaba igurishwa cyangwa se ikodeshwa, kandi rwose mu buryo bwiza kandi mudahenzwe. Nk'uko rero muri kubibona ku mashusho yanyu, mutangiye mubona imiryango y'ubucuruzi, imiryango ine y'ubucuruzi, hanyuma kandi mutangiye mubona yuko ari kuri kaburimbo, nta handi rero, izi ni inzu z'ubucuruzi ziri kuri kaburimbo, ndetse zikaba ari inzu nini cyane nk'uko mubonye ku muhanda, ni imiryango ine, ariko kandi ntabwo ariyo yonyine, kuko inyuma murahishiwe, mugiye kubona ibintu bitangaje, kubera ko imiryango ibiri muri iyi ngiyi irimwo akabari. Ngira ngo mwabibonye twinjira kuri comptoir, tukinjira twahise duhera kuri comptoir, turinjira. Ubu ngubu hano inyuma mubona tugeze ni mu gikari cy'akabari, ni mu mabingaro. Aka kabari kakaba gafite amabingaro atandatu, amabingaro atandatu yo kwicaramo, hanyuma kakagiramo salle hagati, ahantu bashobora kurebera umupira, mumbabarire, ahantu abantu bashobora kurebera umupira cyangwa se bashobora gukorera ibindi bintu nyine bihuje abantu benshi. Hanyuma ukagira cuisine, cuisine yako nako murayireba, gafite cuisine nziza cyane iri moderne, ngira ngo murabyibonera, yubatse neza, yubatse mu buryo bugezweho. Hanyuma iyi cuisine ikaba ifite stock yayo, iyi cuisine ifite stock yayo, ndetse rwose aka akaba ari akabari gafite n'amatuwarete agezweho ajyanye n'igihe cyane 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 cyane. Yes, muracyareba rero na za bungalow, nawe ko gafite bungalow zigera kuri esheshatu, zirindwi, hanyuma rwose kakagira ibintu byinshi byose bijyanye n'igihe. Aka kabari rero nguma mbabwira, ndeka wenda ntarabicisha amatsiko, mbabwire ko aka kabari gakodeshwa. Mwitegereze neza, mwitegereze neza, ndetse ni akabari gafite n'amachambre, chambre zigezweho. Ni akabari gakora ku mihanda ibiri, ariko ubasha kukinjiramo ushobora guca mu mihanda itatu: ushobora kwinjirira kuri kaburimbo, ushobora kwinjirira ku muhanda wo haruguru, ugiye gutunguka inyuma ushobora kwinjirira ku muhanda wo hepfo, n'ubundi ugiye gutunguka inyuma. So biterwa n'aho uba uturutse. Ikindi kandi ni uko hafite parking nini cyane, yaba hanze yako. Urumva nk'uko nababwiye ko kari hagati y'imihanda ibiri, gafite parking yo imbere kuri kaburimbo, kakagira na parking y'inyuma yako ku muhanda w'igitaka, kandi nayo itunganyije neza cyane. Noneho kandi kakagira na parking na mw'imbere naho gafite parking ihagije cyane, yuko aka kabari nk'uko nakomeje mbibabwira gafite na jardin. Dore na jardin yako, nubwo bakiyitunganya, ariko mu minsi mike cyane iraje iba iryoshye, imeze neza. Nk'uko nakomeje mbabwira kandi ko aka kabari ari akabari kanini cyane gafite n'amachambre. Dore hariya ni mu machambre tugiye kwinjira ubu mu kanya, turabereka. Gafite chambre zose zirindwi, kandi buri cyumba gifite douche na toilette yacyo, douche na toilette yacyo n'ibaraza. Buri cyumba gifite balcon, ibaraza ryacyo, hahandi usohoka mu cyumba ukicara, ukaba nyine ufata akayaga. Murabona ko hatunganyije. Aha noneho turi kugenda tujya kuri ya parking y'inyuma, kuri wa muhanda wundi, hahandi ushobora kuza ukiparikira imodoka yawe, ukinjira mu byumba ugiye kwiruhukira rwose, utiriwe uca mu kabari mwo hagati, utiriwe winjirira iyo za kaburimbo, utiriwe uca mu kabari, uraza ukinyurira hariya inyuma. Buriya uriya ni uwundi muhanda hakoraho, noneho ukaba wahasiga imodoka yawe, noneho ukagenda ukajya kwiruhukira. Iyi nayo rwose ni iy'umu enjeniyeri wari urimo uhakora fresh, urimo uhatunganya. Yes, murabona noneho iriya gate yo hepfo niyo yinjiramo noneho indani mo imbere, ku buryo ugenda ukanaparikamo imbere rwose udasize imodoka yawe hano ku muhanda. Nayo parking nayo turaje tuyibereke. Murabona yuko aka kabari gafite urwego cyangwa se kari kuri standard yo kuba kwakira ibirori bitoya, za anniversaire, za bridal shower, za baby shower, nyine imibatizo, abavuye mu murenge gusezerana, cyane yuko kari hafi y'ibikorwa remezo byose. Noneho murabona yuko rwose mutabura parking kubera ko gafite salle nayiberetse, gafite jardin mu bavuye gusezerana, yewe na mariage rega buriya abantu bayihakirira, biterwa n'uko abantu bangana, ibirori biba ari byinshi cyane, biba ari byinshi cyane. Noneho rero amachambre murayareba kumwe nabibabwiye neza ko buri cyumba gifite ibaraza ryacyo, buri cyumba gifite ibaraza, buri cyumba kandi kikagiramo douche na toilette, douche na toilette, douche na toilette, noneho buri cyumba kikagira ibaraza. Murabona yuko ari ibintu bigezweho byubatse neza ku buryo kabisa usohoka mu cyumba cyawe ukaza ukifatira akayaga hanze wiyicariye hariya ku ibaraza, n'utu twatsi twiza tw'imigano turimo tuguha mbese fraîcheur. Ndaje rero mbereke sample y'icyumba kimwe kugira ngo mubone n'uko ibindi bimeze, kubera ko ntabwo byose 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 twagenda tubyinjiramo. Mugiye rwose kukibona, dore ngicyo, icyo nicyo twahisemo kwinjiramo kibanza. Ibaraza murarireba, muraribona hariya uhashyira akameza kari smart n'udutebe tubiri, noneho icyumba ngiki, then ugahita uva mu cyumba winjira muri douche na toilette. Ubwo muri kubibona ku mashusho, ariko ni ibyumba binini cyane ku buryo buri cyumba gishobora kujyamo igitanda cya 2 mètres sur 2 mètres. Yes, aka kabari rero cyangwa se iyi hoteli, iyi motel, iyi guest, mushobora kuyikodesha muhamagaye kuri za nimero zacu arizo 0788486797 cyangwa se 0781330123. Yes, twinjiye noneho mu yindi partie nayo irimwo ibindi byumba, hakaba noneho na ya parking naberekaga. Mukomeze mukurikire cyane ari nako mbayobora uko mudushobora kutubona. Wahashimye rero aha hantu ushaka kuhakodesha, ushobora no kudusanga mu nyubako ya Centenary House, ni muri etaje ya kabiri, ukizamuka muri ascenseur uhita ukata iburyo bwawe ugahita ugera kuri Nzuri Business Group Limited, aho tuba tubafitiye byinshi cyane bijyanye n'imitungo itimukanwa. Aka kabari kandi cyangwa se moteri, mbibutse yuko iri hano hakurya mu karere ka Kamonyi, ahazwi nko ku Ruyenzi, ku Ruyenzi rwose kuri kaburimbo niho yibereye, iri ku Ruyenzi kabisa kabisa. Igiciro cyayo cy'ubukode akaba ari amafaranga 1 miliyoni y'amanyarwanda, ariko abasha kuganirwaho, 1 miliyoni y'amanyarwanda ari négociable. Ni karibu cyane rero, ushobora kudusanga ku mbuga nkoranyambaga zindi: Instagram, Facebook page, Twitter, hose hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ariko kandi wadusanga kuri website yacu www.nzuri.rw cyangwa se rwa. Yes, aha tugiye kongera tubereke ya parking yo mo imbere twababwiye, y'akadasohoka, handi uza ugashyira imodoka yawe rwose, ukaza ukifatira icyumba igihe kirekire, ukaza ukiruhukira, waba uvuye mu ntara, waba uvuye i Burayi, aho waba uturutse hariho hose. Ongera ukande subscribe, ukanda subscribe wowe utarabikora, ukore share, ukande ku kazogera, inshuti n'abavandimwe bajya babona ibi byiza byose tugenda tubagezaho. Murabona ko ari ahantu haryoshye cyane, ahantu hose hose hose, akabari, amabungalow, icyokezo, jardin, hose waza ukahafata kuri 1 miliyoni gusa.